nabaye mu MC n'uyu munsi biracyantunze by the way hano muri Amerika biri mu bintu bintunze cyane so thank you kuri wowe n'abandi mwese mwagiye mutwe inspiringa nibaza ko ikiriyo gihe ntabwo habaga aba MC benshi babaga ari bake byasabaga ugushaka kuba MC byasabaga ugushaka abaye abashaka benshi bagiye ikindi abantu bize ku MCinga kirya gihe bafite abenshi niyo barebye batandukanye n'abandi ba MC hari skills twabaga dufite abandi ba MC benshi usanga badafite impamvu nta yindi bagushiraga ari amakamyo ikina kwigisha bakwigishaga nuko wagombaga kuba ukora ibintu byinshi bitandukanye uri comedian uri dancer uri umuririmbyi kuba bishoboraga and uri ushobora donc uri navuga ngo ni nka marketing ukagira na marketing skills wagombaga uri muri impamvu uri muri MCinga just yeah actually ntago nkanjye kugitiyanye ntago yita MC na I'm not MC entertainer we do just the performer turi aba performer cyangwa aba entertainer cause uburyo umuntu akoramo akazi MC ubundi ko MCinga nuvuga ladies and gentlemen please welcome that's a MC cya hosting ariko performer cya entertainer abari creative abari entertaining abashobora guselling as you said ashobora gutanga ama message ashobora kugira bega we birenga ku MCinga ahubwo impamvu ntabwo twabyigira aba manager actually wasanga turi n'aba stage managers uko usanga ari nawe ufite management ya stage muri mu nshingano zawe umuhanzi n'indubanza n'indukurikira uramushyiraho ryari gusa niwe babihaye byose n'undi so harimo ama skills menshi yabaga ari rero izo skills kuri twebwe byabaga ari itegeko kugira ngo ube uri qualified byabaga itegeko kubera yuko nta kintu uri bubwire umukiriya utamwamamarisha nta kintu uri bubwire umuntu uri muri audience utamwitateiniza gucuruza cyangwa ukane entertaining umukobwa wirwanyeho ariko ndabona ibintu biriruka kandi mfite ibintu byinshi imagine nano turagiye ku ntangiriro y'uko nabaye MC kandi tumaze kumara hafi sari n'igice kandi nubwo dusigaye iminota 30 gusa reka kugira ngo ndahamya yuko uri mu bantu baje bazanagaruka nibaza ko utanyangira kugaruka kudusura kugira ngo ntaza kwiharira ijambo ugasanga ndimo ndagumya gusa kuko ibariza ibibazo byanjye by'amatsiko n'iki amateka yawe tukibagirwa ibibazo by'abakunzi babifuza no kukuganiriza harimo abo wereje ibibazo already reka tujye tubivangavanga nabyo usubiza bimwe na bimwe nabwiye umuntu wese ufite ikibazo ashaka kubaza nita please ababyohereje mu buryo bwa comment na reaction muraza kumbabarira birangora kubisoma ariko nimba ikibazo nari nabasabye kohereza reba akazeru kari imbere yanyu kandika akabazo hari akabazo gakandaho ukandikamo ikibazo turacyari muri Alisudi Oneandi Alisudi nk'ibisanzwe turacyari kumwe rero kandi n'umushyitsi wacu wadusuye ni Anita Pendo umunyamakuru performer entertainer MC DJ akantu ntarongeraho ndakucana kuza gusobanukirwa niba atari entrepreneur niba nta bucuruzi wundi ukora ariko Anita ubundi mbere ko nkombeza na ubu ndacari muri sezo yo kwamamariza abandi ntabwo uratangira gushora imari we mu bindi bintu bitandukanye bikwinjiza ku ruhande ijambo ariko arabiteganya ko umushoramari Anita reka mere ku bibazo by'abantu bacishije kuri Instagram postinga ari umutipe wabajije ibintu reka ndeko ngibona icyo ibyo bintu reka ntangire kuri DJ SP nyirawo
harimo abagiye bashyiraho udutima bihangane urumva bisinga nko mbisoma bakubwira ko bagukunda abagubwira ibiki ibyo ntabwo ari ibibazo ndasoma ibibazo DJ SP nyirawo ati afite aba ex bangahe nzi ko atari icyo ngicyo wari wikanze nacyo ndikanze ntabwo nabavuga hari abagwa muri showbiz abo tuzi twe okay nacyo ubwo abo ngabo mubamenye arita kwisugira umwana mwiza aba ex barakubabaje uzi ko isi bakamarayika iby'aba ex mubireke David baracyavugana turavugana bisanzwe nta kibazo njyewe ndi muri wa nemera ko iyo umuntu akundanye n'undi to a person wabwiye ko ukunda cyangwa se nawe wagukunze I believe ko mutagomba kuba abanzi ariko nanone ntabwo aba akiri mu buzima bwawe nawe ntabwo uba ukiri mu buzima bwe that's how I bw'urukundo reka twongera ako kantu biratuma nkubaza amakurikiraniro ka boss ntabwo nyazi ayo mperuka nayo mbona mu binyamakuru ntabwo duheruka kuvugana ntabwo tuvugana wabaye umu ex mubi ko wabaye umu ex ubanza narabaye umu ex mubi ariko muri iyi minsi nzamubaza amakuru ye abiri muri umu ex wanyuma ubwo nakubaza amakuru ubwo nabo tuzi nkubaza amazina nabo nzi n'ubundi story zaciye muri showbiz zagiye zivugwa mu buzima bwacu ni papa Ryan ese bamwita papa Ryan cyangwa bamwita papa afite izina ry'isitari cyane Tira afite izina ry'isitari cyane we rirangora sometimes amakuru ya papa Tira ejo bundi nabonye inkuru ya Pasi arimo arashinja rikiriki ngo inshingano z'ababyeyi na wapi kabisa papa Tira inshingano z'abapapa arazikurikiza ariko ubu ko mushaka kumenya amakuru y'indani cyane mw'abantu mwarize amakuru ya showbiz dore yasigaye yarabaye mabi turagerageza gushakisha ameza byiwe ariko he talks to the kids baravugana nta kibazo baravugana avugana n'abana ariko inshingano kuvugana n'abana se si inshingano neza ni imwe mu nshingano muri Amerika nicyo bita child support ni ikintu gikomeye kizaza n'abapapa barashize ari ukubyara uba wumva ugomba kwitonda abana bamaze aho bageze bamaze gukura and nta n'igihe nigeze nshiraho bariyeri kuva twatandukanye 2018 and niba nibuka neza like we ended it mu kwa kane 2018 ntekereza ko ari story batari bazi ariko bo babimenye mu kwezi kwa 10 Ryan amaze kuvuka nibwo byatangiye kuvugwa and natekereza nabwo nuko batracinze bageze bakomeje kumukurikirana umunsi ku wundi bareba icyo apostinga so I remember ngira ngo niba baramubajije niba dukundana ababwira ko no I don't remember ariko ibyo byose inkuru bayikuye kuri account yiwe niba nibuka inkuru yavuye kuri account yiwe and so since then kuva twatandukana mu kwezi kwa kane
we never stopped talking. Twaravuganaga bisanzwe and nanabyaye araza ku bitaro yarahari. Ndibuka ko ku mwana wa mbere nabyaye neza kwa kabiri kuri Ryan hajemo ibibazo biba compliqué amugani byabaye compliqué so hajemo ko Ryan yari muri position ariko njyewe I was okay, nta kibazo nari mfite. Bavuga bati ko umwana atarajya muri position nziza and it's high time ko umutima we urasa nkaho there's something kirimo kubera mu nda kitari sawa. Umutima we ntabwo urimo gutera neza. We need to operate you akakanya tugakora C-section kugira ngo umwana abeho nawe ubeho. So biba ngombwa ariko urabizi ko iyo bigenze gutyo kuri fiche yawe habagomba gusinyira umuntu. Either uwo muri kumwe the father of the baby adahari ubwo maybe your family member abarasinya. And he came. I remember he came and signed on the paper. Baza kumbaga vayo umwana aja muri couveuse iminsi bla bla bla. Ubwo impamvu nzanye iyo story yose nja muri deep story nuko ndagira ngo mwereke ko umubano nubwo twatandukanye 2018 mu kwezi kwa kane, umubano ntabwo wigeze uhagarara kuko yarafite inshingano donc yagombaga gukora as a father. And ntabwo ndi muri babagore ba believinga ko whatever the case twaba tubanye neza twaba tubanye nabi, umwana nemera ko afite uburenganzira bwo kugira ababyeyi bombi mu gihe bariho, buri wese akamugeza urukundo rwe. Yego ngiyo niko mbyemera, niba ari uburezi niba ari iki simbizi, that's how I feel ko jewe byakagombye kugera. So nuko byagenze dukomeza umwana. Urumva ko yaje gusinya no kuri afishe y'umwana yarahari kandi twe twaratandukanye. Gutwara umwana mu rugo yaraje araduherekeza tugera mu rugo, muri iminsi namaze mu bitaro yarahazaga. Nyuma birangiye rero nyuma yaho ndamubwira you know like nyimara kuva naramubwiye one word like conversation yanjye namubwiye ni aho ntuye urahazi, abana barahari, n'abamari n'abanahari nta kibazo, n'abana bawe and uzajya uzubarebe ubwo burenganzira urabufite nta kibazo. So I think ko njyewe it never stopped. Yaranashatse yaranagiye, we hari discussions bon kubera ubwo bafite n'umugore hariho ibintu donc nacemuye mu buryo bumwe. And communication yanje nawe necereza ko ari point ari ikintu kiremereye nibwo tukivuga nawe, ariko ari ibindi bisanzwe yashaka kuvugana nabo. A brother of mine bari in touch bavuganaho nawe kuri telefone n'abana. So the rest we are yego I don't njewe ntago mbishaka, donc ntago sikuvuga ngo ntabishaka muri ubwo buryo. Ntekereza ko ari safe way yo kugira ngo yubake urugo rwe and nta stress, niko mbitekereza. Hanyuma and kandi avugane n'abana afite ubu bamaze gukura. Umuntu ashase yanabashiraho na telefone ku ruhande akavuga ati muje muvugana nawe muri weekend maybe cyangwa se igihe runaka n'igihe runaka. So I think avugana n'abana be and that's what is important to me. Wow. Yeah, and harimo na wisdom. Wewe uvuga harimo na wisdom, that's a good way. N'uburyo bwiza mwabo. Kandi ikindi njewe nuko buri muntu wese akenera a father figure, ariko for the boys I think ko biri more important. Yes. Hanyuma byumvikane ko
Brenda afite abana babiri, harimo Tyranny wavutse ku itariki 29 z'ukwezi kwa munani hari mu mwaka wa 2017, ndetse na Ryan wavutse ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 hari mu mwaka w'ibihumbi 2018. Abasore beza cyane dukunda gukurikirana ku Instagram, abasore